Kugeza aho mwiba abana. Umusaza wanjye akimbwira uko Shani yameze, uko babanye, ku myitwarire ye n'uko arera abana nabi, nanjye namwigizeho inshuti kugira ngo Nyine ngenzure. Byatangiye gute? Aho bari abana baratuje, ninjye mbafite, ubyumve, kandi nta n'ikintu wabikoraho. Cyakoze mwabaze. Namarita umuhamagaro. Ntabwo Muhamagaro umubaze. uzabantungana abana. Bizagenda ni abanjye, ni abanjye, ntunderera, ntabwo Bizagenda wababyaye. ute? None se? Bizagenda abana bari iwanjye, ndi mushiki wa se, nkaba Wabagiriye ku nyirasenge. gisese? Nkaba nyirasenge, nkwiyame. Nyine wabagiriye ku Wimvugira mu gisese? bundi, kuki utubaha? Ku buryo ujya Ndavuga kunderera. mvugiramo, bari mu Uranderera rugo. nacitse amaboko ngewe. Bari mu rugo abana. Ariko ye. Ugira n'ikibazo kindi nta n'ikintu wabakuraho, ntiwanabahakura niyo wazana Akira. n'ubuyobozi. Dupinge kabi kabi. Winkoraho. Akira. Winkoraho. Kabi kabi Niyo nzabatwara. wazana None se? n'ubuyobozi ntabwo bahava. Utabamwatse neza Uri sese ukabiba. ubafite. Uyu nguyu ntabwo namwaka bitewe n'imico ye n'uko ateye n'uko ameze, ntabwo nafata umwanya wo kuza kubamwaka. Ukabiba. Njyewe nka nyira, ntabwo ari ukubiba, ni Ntabwo ari ukumutesha. ukumutesha umutwe, ni ukugira ngo Umva. amufashe kubarira. Umva. Uwo murapfa kuba amenye ko bari iwawe. Wabikoraho iki? Akira, nakubwiye ngo Wabikoraho kabi iki? kabi Ni dupinge. njye nguhamagaye hano kugira ngo mbikwemeze, ushyire n'umutima wawe hamwe. Kabi kabi, we Kugira ngo kuzabagumana. usinzire. Azira ku muryango. Ibyo muvuga ngo narahindutse, muribeshye. Ubu noneho nibwo ngiye kubahindukana. Hinduka nyine uri Mukambona. ubumwe. Ngiye kubereka noneho njye wa nyawe. Sawa. Nkubona ku muryango ngo umva uretse. Sawa. Nkubona ku muryango ukubita, sinzigera nibuka kuri n'umugore wa musaza wanjye. Wararimbe. Nikubona iwanjye. Wararipusi. N'ubundi mba naguha urushyi. Ngaho Ndumva rume, naguha iki? kabi kabi Oya. rume. He, ubu namutimbura. Hejuru y'agasuzuguro kose ngo umurushyi. Waramutwariye abana. Ngaho Ubu rume. namutimbura. Rume. N'umubyeyi. Ubu ni uruhinja. Ubu namuha Rumereze. iki? Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya ahari, aho uri hose arabikuzanira. Agufasha kumenya niba uwo ukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, umuti wirukana ibisambo, umuti ugaruza ibyibwe. Atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera k'umwanzi, umuti w'intsinzi, umuti wongera ubukungu, indwara zananiranye, amarozi y'ubwoko bwose. Ahumanura kandi abantu bahumanyijwe, atsirika amarozi y'ubwoko bwose, ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi, akoresha imbaraga z'abakurambere, akoresha kandi amahembe y'inkorongo. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, kubura imihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, abashaka uruhereko, abarwaye asima, diyabete, iseru, kubyimba amaguru, kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye. Kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, muganga aragufasha. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza kandi tuzakomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Turi kumwe na Shaniya ndetse na muramukazi we. Nuko mbona yarakaye, ko warakaye byagenze gute? Ntabwo narakaye. Ubu ushize wari ufite akanyamuneza nubwo bitari bimeze neza, ariko ndabona warakaye, wijimye. Oya, ntabwo ari cyane, ntabwo narakaye. Ntabwo ari cyane. Shani, umeze ute se wowe? Wowe hure muri iyi minsi umeze ute? Ngo igisubizo ni icyo, kandi nyine nta kundi. Turi hano. Cyo kuvuga rwose. Turi hano ku bw'ubutumire. Muramukazi we niwe waduhamagaye atubwira ko yifuza. Noneho ubushize nitwe twamushakaga, tubanza no kumubura, ariko kuri iyi nshuro niwe waduhamagaye atubwira ko adushaka, siko bimeze? Yego. Njye nyumva ko wifuza ko tuvugana nawe, numvise nduhutse, numva ndanishimye, ndavuga nibyibura cya cyifuzo twifuzaga kirakunze. Rero kubera ko ariwo wifuje ko tuganira, reka nguhe umwanya wowe utubwire icyo waduhamagariye n'icyo wifuza kutubwira muri make, nta nubwo nirirwa njya guca kure. Yego. Ndumva ari byo byiza. Njye rero icyo nabahamagariye, Shani iyi nguyu kwirirwa nyirukanka inyuma buri munsi, ambaza ngo abana bari hehe, antesha umutwe ku kazi hose, aho duhuriye mu nzira dushwana, ntuka. Ikintu rero nahamagariye Shani ni ukumubwiza ukuri. Natwe niko dushaka. Uko kuri rero, abana bari mu rugo. Abana ninjye Urabafite mbafite. abana? Abana ninjye mbafite, ubimenye, ubyumve, ubishyire mu matwi yawe. Abana urabafite? Abana ndabafite, na musaza wanjye umuhamagare mubaze, wumve ko ari icyo abikoraho. Nese buriya iyo ubinyemerera ari kubiki? Abana ndabafite. Kugira ngo tuzengurutse imishanga Oya, n'imisozi. wiki kuvuga gutya Shaniya, wivuga amagambo menshi. Abana ninjye mbafite, nabonye ukuntu urera abana ba musaza wanjye, ukuntu babayeho, uko mwarimu banyura bizi, wirirwa umutesha umutwe. Abana yarambwira ati nyine mbafate mbamufashe nka mushiki we. None se ni byiza pe, utubwije ukuri, tubwire ko waba uje uri inshuti ya Shaniya kandi koko nawe akwizera muri n'inshuti ngo umurangira akazi. Ibyo byo kuba amaneko, byo kumuca inyuma, byo byaje bite kugeza aho mwiba abana? Umusaza wanjye akimbwira uko Shani yameze, uko babanye, ku myitwarire ye n'uko arera abana nabi, nanjye namwigizeho inshuti kugira ngo Nyine ngenzure. Byatangiye gute kugira ngo ube inshuti na Shaniya, umumenye mbese umumenye Byatangiye agitandukana na musaza wanjye. Amaze gutandukana rero, kubera amafuti ya Shaniya, nibwo yambwiye ati: "Mushiki wanjye rero, genda wigireho Shani inshuti, ugende unkurire y'abana, uze ubandirire kwirirwa nsebya ku makamera, ajya ahantu ngo abana bashonje, ngo igikoma nacyo, ngo ibiryo ntabyo, amusebya agira gute." Arambwira ati: "Nkurira y'abana ubamfashe, icyo bazaba bakenera bakibuze nzajya nkiguha nka mushiki wanjye." Kuko nibyo yahaga Shaniya n'ubundi nta kintu yabimazaga, yamuhaga Bingahe amafaranga. yampaye se? Yaguye ko Buri gihe yampaye buri gihe bingahe? Yakubahaga amafaranga, wirirwa uyamusaba, abana ntagire ikintu bamarira. Ewe. Ko nzi ko Cyaje akigenda biraje se bisubirwemo. Shaniya, ko nzi ko akigenda, ko Shaniya yatubwiye ko nta Murarya kintu muri amuha na menge. telefone yabanje kuyikuraho. Arabeshya Shaniya. Murarya muri menge. Arabeshya. Yewe. Amafaranga arayamuhaga, buri kimwe cyose akakimuha, ariko n'ubundi ntanyurwe, akajya ku makamera, akajya he hose, nk'abana barashonje, ngo nta biryo, nta fu y'igikoma, ntaki. Aho bari abana baratuje, ninjye mbafite, ubyumve, kandi nta n'ikintu wabikoraho. Cyakoze mwabaze. Namaritse umuhamagaro, Ntabwo umuhamagaro umubaze. uzabantungana abana. Bizagenda bite? N'abanjye ni abanjye, ntunderera, ntabwo baba Bizagenda bambyaye. None se Bizagenda bite? Icyo cyo nicyo nkubwiye. Abana bari iwanjye, ndi mushiki wa se, nkaba Wabagiriye ku nyirasenge. gisese? Nkaba nyirasenge nkwiyame. Nyine wabagiriye Wimvugira ku mu gisese? bundi kuki utubaha? Ku buryo ujya Ndavuga kunderera mvugiramo, bari mu uranderera rugo. nacutse amaboko ngewe. Bari mu rugo abana. Ariko ye. Ugira n'ikibazo kindi nta n'ikintu wabakuraho, ntiwanabahakura niyo wazana Akira n'ubuyobozi. dupinge kabi kabi. Winkoraho. Akira. Winkoraho. Kabi kabi Niyo nzabatwara. wazana None se- n'ubuyobozi ntabwo bahava. Utabamwatse neza Uri sese ukabiba. ubafite. Uyu nguyu ntabwo namwaka bitewe n'imico ye n'uko ateye n'uko ameze, ntabwo nafata umwanya wo kuza kubamwaka. Ukabiba. Ngewe nka nyira, ntabwo ari ukubiba, ngewe nka nyirasenge nabonye abana bari mu kaga, nkabakuramo ndabatwara, kandi bari iwanjye bameze neza. Ari mu kaga. Ariko uzi ko warya nabi, ariko ukarya nabi umwana areba nyina. Wenda Amureba asaba hari uyu nguyu. Ese uriya mwana muto ntagacyonka? Ntabwo yonka, ntabwo umwana yonka, azajya anywa amata, arya ibiryo papa we rwose arabizi. Nyine Araraba. muramucukuruje. Ntabwo yonka uriya mwana, n'ubundi se wamwonsaga waba uguhari? Shani yanubizi n'akarenge ke ko yirirwa agenda. Ariko aba agiye gushakishiriza abana Yes. byibura. Kandi njye namukuye hano mu rugo, njye namurangira ibiraka, nkabona uko akora, nkabona Noneho uko utaraza abigenza. ntabwo twabagaho. Ntako ni ugutabaniza rikabica. Wasanze hari bwaki, barwaye imisatsi iracurama. Si ukwiriye gutesha umusaza wanjye se umutwe, ntagire n'icyo amafaranga aguhaye akumarira. Ariko amutesha umutwe kandi abana barababyaranye. Ni ukumutesha Ntabwo ari ukumutesha umutwe, umutwe, ni ukugira umva. ngo amufashe kubarira. Umva. Uwo murapfa kuba amenye ko bari iwawe. Wabikoraho iki? Akira, nakubwiye ngo kabi kabi Ni dupinge. njye nguhamagaye hano kugira ngo mbikwemeze, ushyire n'umutima wawe hamwe. Kabi kabi we Uryame kuzabagumana. usinzire. Kabi kabi. Uryame Gira gutya, usinzire. nshyiriraho. Shani, Dupinge. ndakwiyamye, guma mu rugo uryame Nderera se usinzire. wamfashije. Abana bari kwa nyirasenge. Ayiwe. Hamagara n'umugabo wawe Marita umubaze. Ntamanike. Hari icyo yabikoraho. Ikibazo ni ibyo Marita arabizi, ariko mwatse abana nyina Njya kubikanira, nta twari turi burenganzira kumwe. mubifitiye. Urabyemera? Nyina atabitaho, rega turi famille. Rwose ni gute atabitaho abana barwaye bwaki wa mugani? Ibyo mukina nabyo Ntabwo ntabwo mubizi. Ariko kugira ngo njye nka nyirasenge Iyo mama mwari njye mbona mubifitiye abana amakuru. bajagaraye kandi mpari, Bajagaraye. ngomba kubatwara. Iminsi ngaho uje hano ise wumva ko Iyo minsi nje, Shani, nari mfite amakuru menshi kurenza iyo minsi uri mu kuvuga. mwaka wose se wari uri hehe? Nari mfite Utaje amakuru kubatwara ni Kigeli. uko nta kintu ari kubikoraho kindi, ariko ubu mpari ngomba kugira icyo mbikoraho. Ubwo n'ubwenge bucuramye Eh. mufite rero. Uwo mwana agomba kuba muri famille zacu, nta bana bacu tuba dushaka baba mu gasozi. Ubwo bwenge mufite bandagara. buracuramye. Aba mu gasozi Banze abana na mbikubwire. Abana nyina se nyina bahari? Are. Nyina bahari? Reka mu kanya uve hano urebe. Aba Reka mu yagiye. kanya ave hano namutumiye, urebe ko atahita agenda, ahubwo se arataha. Araba ari he? Uretse wenda urubwa ko nzi ko Shani ya wenda agenda agiye gushakisha akabona ako karaka, hari ahandi aba agiye. Aragenda ariko se Wasanga arataha. mfiteho amakuru. Hari n'igihe nakayanza na saa moya za nijoro, ngasanga abana bari bonyine adahari. Urumva abana bacu nakomeza kubareka na papa we kandi adahari, yaragiye mu kazi? Nkubwije Kuki ukuri, yabataye? Ntabwo wanderera. Ni impamvu z'akazi, ntabwo ari ugutabana. Kandi na Shani ubwe yari yarananiye musaza wanjye, Shani yarananiye musaza wanjye. Yakubwiye se ko Kubera imico yawe mibi, Shani. Yakubwiye ko na Imico yawe mibi Yakubwiye ko rwose. namunaniye gute? Imico yawe mibi, Shaniya, turayizi. Ariko rero nawe ntuzajye Turayizi. ku ruhande Oya. rwa Marite, jya ureba impande zombi. Yego, ni amaraso yawe. Uzi se? Cyakoze ukuntu Nanjye ntabwo yazaga nagiye ku ruhande anganiriza rwa neza, Marite. ambwira ati hangane. Nabanje igihe cyose Hangane. nakoranye na Shani Oh. akazi, nabanje nanjye kuza kubyirebera. Nanjye ntacyo ntabonye, Shaniya. Nta kintu ntabonye, byose nabibonye ko umusaza wanjye yabimbwiye, ntiyanakubeshyeye rwose. Ni ukuraja uca ibiti wiba abana. Ntabwo ari ukwiba abana. Iryo jambo ryo kwiba abana rikuremo rwose. Abana bari mu rugo. Utabiba wahawe Abana bari mu nande? rugo. Ninde wabaguhaye? Abana bari mu Warabansabye ndabaguha njyewe. Abana bari mu rugo. Utarabibye. Icyo nashakaga ni Ese uzi ko icyo ari icyaha Oya, gihanwa? Shaniya, wimvugiramo. Icyo nashakaga ni icyo ngicyo, abana bari mu rugo. Ni kukuvugiramo. Uri Ubwo rero urumva kandi. uri mukuri. Abana bari mu rugo, Ibyo uri babayeho kuvuga uri kumva uri neza. mukuri. Papa wabitaho nawe arabizi ko bahari. Wimvugiramo. Hanyuma se uri nyina ubarera? Wimvugiramo. Uzi Genda igise cyabo wowe? Genda uryame usinzire. Nyine wowe uzi Abana igise bari kwa cyabo? nyirasenge. Ibyo ntego ntabwo bindeba. Ariko musara nabi. Ntabwo ibyo ngibyo bindeba. Sha, musara Ahubwo nabi reka pe. nze nanigendere. Oya, Ujya wigeze heza. uretse kugenda. Kanigendere. Uragenda tujyanye Watubwiye wowe. ngo tuganire. Reka nigendere. Uragenda tujyanye ubampereze. Tujyane hehe? Ariko uraseka. Sinjye naguhamagaye? Utubwije ukuri. Naguhamagaye se wabanje kugisha inama? Ninjye namwihamagara, nta nama yangishije. Ntunderera rero, nta maboko nta n'amaguru nacitse, ntabwo ndi Abana rero ikimuga. bari mu rugo, ugira ikibazo. Nta bumuga Nta n'icyo uri mfite. bubikore. Ugenda ujye kurega mu buyobozi. Rero umaze kumenya aho abana bari, wowe igendere ujye kurega. Ubu ibibazo byose bizajya None bikemurwa ko numva n'abantu. aba yanze kumva ngo yemere. Nese underera ndwaye iki? Abana bari mu rugo, urabarera, urahari. Hari imbago ndi kugendaho. Ndabarira rero nka nyirasenge, isi yampaye uburenganzira. Umva rata nkwibarize, nawe uri umubyeyi, niba ufite abana, byibura musaza ashaka kukuganyira gutya, ariko nawe ukareba: ese njye ari bibaye ari njye, nanjye ibintu babinkoreye nakishima? Ngewe bimbayeho none ntabarira, ntabitaho, nta kintu byaba bintwaye. Gusa abana bambaye ubusa. N'ayo mafaranga ashobora kuyamuha, ugasanga nta n'icyo yakojeje, yanayanyweye n'izo nzoga, cyangwa akagenda akanayapfusha ubusa, akayasesagura. Ubu Shaniya, umugore umaze imyaka ingahe abyaye, ufite umwana w'imyaka 10, ni uwo gupfusha amafaranga ubusa kandi. Umva, yarahindutse. Umusaza wanjye yagiye kumuta se bigeze he? Shaniya yarahindutse. Nanjye rega mu kwezi kumwe maze hano maze kubibona rega. Ese Maze kubibona. Ubushuti mwari mufitanye? Iby'abavandimwe mwaganiriye ntabwo bindeba. Icyo ndeba ni urubyaro rwanjye. Nanjye rero ntabwo nabura kumva inama za musaza wanjye ngo ndumve iza Ntunderera. Shaniya. Sinacitse amaboko, uri kumva? Ugomba kumpa abana banjye Ntabwo ku itegeko. ntabo Nutabama nguhaye. ku neza, Ntabo uzabama nguhaye. ku nabi. Ibyo byo ni ibintu bibiri. Nta bana bawe nguhaye. Ariko Ni se hagati wigenda- y'ineza n'inabi. Nguhaye. Yego, angahe icara tubanze. Ubushize narakwihoreye, ninjye nkwihamagara uyu munsi. Twabyemeye. Wantangiriye mu nzira ubushize ndakureka, ninjye nkwihamagariye. Yego. Ngo reka Ngaho ngende. icara uretse Oya. kugenda. Ntago nicara, ndagiye. Cyane nuko umenye ko abana bari mu None rugo. se kubivuze tukaba tugira ngo twiganirire nyine, tumenye koko nawe nka muramukazi w'umugira inama, uvuga uti musaza wanjye arashaka ko bigenda gutya, ko witwara Yego, wenda umva uri no kuvuga niba hari neza. n'imyitwarire mibi afite, wenda ukamugira n'iyo nama. Rega ibintu byose ntabwo ari umujinya, ntabwo ari uburakari. Turabyemeye da, abana mwarabajyanye, ariko se ntabwo wanamubwira uti muramukazi wanjye, umugabo wawe yavuze gutya, witwara gutya, itware gutya, bigende gutya, abana bababone. Ni umujinya ngo ndagiye, ngo abana turabafite, ngo wowe ntuzi kure. Oya. Uyu ni umubyeyi nawe kugutandukanya n'abana bawe, nawe ntiwaryama ngo Nawe nanyira usinzire. kirayitekerezaho, Shaniya. Akora iki se? Ahindura iki? Yahinduke abe umubyeyi mwiza. Mwese ubundi ndi mubi? Ahinduke abe umwana mwiza, agume mu rugo, arere abana neza, yubahe Narakureze musaza ngo umenye ko wanjye. ndera nabi. Ndakwiyamye, nongeye kwicara kubera n'umuntu mwazanye. Ndakwiyamye. Mbese uravuga ngo ndi mubi, ngo sindera. Ongera uhinduke. Urumva n'ukuntu ufite disipurine nkeya. Ndavuga ndi muramukazi we, ntiyanampa n'akanya n'umunota umwe. Musaza njye Ubuse ibintu uri yarushye kuvuga uri we. kumva uri Nawe mukuru? arababaye. Ababajwe n'iki se? Ababajwe n'iki? Nta bushobozi afite. Nta bushobozi afite bwo Bwampereza kurera umuto, abana. usigarane umukuru ntarebe. Ih, nta mwana n'umwe ntabwo. Se muracamo abana mo kabiri kandi? Oya, Murabagabana se? N'umuto ntawe namuha, n'umukuru ntawe namuha. Abana bari mu rugo, bamaze Ibindi koga, bararyamye, bizajya mu barasinziriye, nzego bameze neza. zibishinzwe. Kugeza Ntarebe. ryari se? Igihe cyose, reka abana bibere mu rugo, nta kibazo. Inzego zibishinzwe zizabikemura. Icyo nzi cyo, ntabwo uzanderera wowe. Ntabwo nzi Bari kwa papa wabo nabyumva, wowe underera wowe? Cyane. Hey, ahaha. Sinzi uburyo Nzabarira ariko. Sinzi uburyo mwe Abana bacu turabakunda. Wowe Nzabarera. twirirwana mu kiyede, dukora amafaranga Nzabarera. angana. Nzabarera angana. Subiza guteka abangana ninjye nakuzanye, nutangiye no kwivugisha gutyo. Nzabarera na papa wabo kandi arabafasha. Amafaranga yagoga akayica ubusa arayampa. nkabitaho. Wigira ubwoba rero, ugira n'ikibazo. None se? Ahubwo wenda nayaguye mu bundi buryo, mwe kwitwaza abana. Ubuhe buryo? Kuko n'ubundi ntacyo yari abamariye, nta n'icyo Ubuhe yari buryo? abavuye. None se sinzi, wenda ntituzi ibyo mwaganiriye n'ibyo mwavuganye n'impamvu uko biri kose ntabwo icyo mugamije ngo ari ukuvuga ngo abana kuko niba yahaga amafaranga Shane nawe akaba yaguha, numva nta kihindutse. Uzajya ubagaburira wese, we ntiyabagaburiraga. Niba atadukunda musaza wacu n'abana bacu n'abaduhe, niyo gahunda twe dufite. Ariko ikintu cyo kwikura umwana ho kuko Ntabwo twamurekera abana bacu kandi na musaza wacu batabana. Oya, ni njye wasohotse muri urwo cyane, wari usohotsemo. Kubera imico yawe mibi. Yataye urugo rega umugabo. Kubera imico ya Shaniya. Umugabo yarahukanye Ahubwo aragenda. None se ari ndaje kugira ngo nshinge imanza ari kugira ngo ebyiri umusaza buretse. azajye kumukubita ngo None se asange Shaniya Nzamura azajya imanza gucyura? ebyiri, nta makuru ufite. Oya, umusaza wanjye yagiye kubera imico ya Shaniya mibi. Buriya we n'ishyashya. Umusaza wanjye uramushinja iki? Ahaha, Uramushinja iki? abavandimwe- Ntaguhahira, ntiyishyura inzu, nta vuga ikintu umushinja. Arahaha koko, reka Uramushinja bigukorere iki? wowe uri mushiki we. Njyewe se ubundi Uramushinja kwa mugani iki? mpfana iki nawe? Njyewe mu Uramushinja urubyaro iki? rwanjye, ibindi ntabwo Navuga icyo bindeba. ashinja musaza wanjye. Amariye iki se ubu? Amvuye iki? Impamvu ntacyo akumara ni uko nyine wamutesheje umutwe akigendera. Nareke kugira icyo amaraye no kunsahura ibyanjye rero, abana ni Ibyaba abanjye. bihese ko abana ari abacu, abana rega ni ab'umugabo. Ariko nabona- Abana bari ab'umugabo rega. Umugore akaba iki? Aba yarababyaye se, bakwiye ko si ku mugabo. Rero Reka mbe mbafite. burya se w'umwana Abana barakuzi kuri se mama we. w'umwana amenywa na nyina. None ntabwo ari abacu, noneho utangiye kubera ko batari abamarite. Muzabame, muzabanze mujye gupimisha Nabe. DNA asoni. Atangiye kuvuga ko n'abana atari abacu. Kuba ari abe Abana nabi. bacu turabazi, wikirirwa uvuga amagambo ngo ntere ubwoba, turabazi. Kuba ari abe nabi. Nabe Ariko n'uyu rwose. nabi. Nawe ntabwo tubihakana rega, nta muntu ubihakana. Ku buryo mva rero ndeka inshingano ku bana banjye. Zihe se Uri ushoboye? kunderera wowe. Ni izihe nshingano akora ashoboye? Ngaho marite Ubu se icyo undusha naze. gituma underera abana ni icyo undusha? Umutima wa kibyeyi niwe nkurusha. Hanyuma njye washingutse? Ntawe, ni ukuri. Eh. Kandi nawe urabizi. Ubwo wabagiriye kugisubiza uburyo inda yawe yandiye. Abana Ubwo ndabagumana. yarabasunitse none. Abana Barafashije ndabagumana. gusunika. Kandi ntiwanabakura hariya, nabatwaye Marite utabizi. Marite rero niba ashaka abana naze abane n'abana we nyir'ubwite. Cyangwa aze abari bubanyiyakira. Ata akazi ke. Wowe se ubanyaka nkande? Ndi mushiki we rega, twonse ibere rimwe, amaraso ntabwo. Muramaze ko nkibere rimwe, ntaho bihuriye. Abana bari iwanjye rero, abana bari mu rugo barahaba. Niba utaramushutse yaragushutse, kimwe Oya, muri ibyo harimo nta uwashutse washutse undi. Kuko icyo gitekerezo mwazanye mwebwe murumva ari igitekerezo cyiza, ariko ku mubyeyi nawe afite urwo bariya bana muri kubabuza uburenganzira bwabo kuri nyina. Oya, Kandi nyina ntabwo niwe hoya hoya. baruhanye. Oya rwose, icya mbere shana nuko mubwirisha ukuri, amenye ko abantu bari mu Uriya rugo. mugabo ahari nta mugore afite. Uwuhe mugore se? Kari mu kazi, kari gushakira abana rega, ari kwita ku bana n'ubundi, ari gushakira abana ubuzima. Reka ye, abitaho koko. Atabitaho Iki se abana- yohereza se? Urebe ko mu gitondo abana batajya ku ishuri. Nese mbere ntibigaga? Bigaga se, buriya banajyagayo, bajyaga hose bariye. Ahubwo icyo nashaka kukubwira Shaniya ni icyo, ko abana bari mu rugo. Ikintu nkubwiye rero Ahubwo ni ukukwiyama nkaguha agasopo. Reka mbanze Sinzongere kukubona ku reka mbanze muryango ngusobanurire wanjye. ikintu kimwe. Sinzongere kukubona. Uramutse unibeshye nkasanga umwana wanjye Sinzongere waramuhinduriye kubona ku muryango. ikigo, waramuhinduriye ikigo, Kwiyamye. twanaserera. Kuko nongera kumubona ku muryango wanjye nzagukubita. Umuryango wawe. Nzaguha iki? None se ni ubwa mbere n'ubwa nyuma mubonanye? Ntabwo muzongera guhura? Tumuzanye iki se? Icyo yashaka kumenya yakimenye. Nta rimwe tudahura mu nzira, tuzahura mu rukiko. Ntacyo. Ah, sawa. Ntacyo, ndamubwiye, muhaye gasopo, ndamwiyamye, sinzongere kukubona hariya ku muryango, kuko nimpa kubona Shaniye nzagukubita, nzakwikubitira. Hari ibintu mwibwira. Unkubitira ku byanjye, ariko shi ndaje. Gukora. Mbaye nkuburiye. Ndaje nkwagurukire. Mbaye nkuburiye wa mugore we. Nubona Nushaka wicare bataragushuti. utuze, ugende wishyure inzu, Noza. uryame, ukore ibyo ushaka, iby'imico yawe uyikomeze, ni akazi kawe. Ninkubona iwanjye. Ntuze ndyame nsinzira, abana banjye bari iwawe. Usinzire Bari n'ubundi kurya iki se wakora iki? bataryaga hano? Usinzire. Ubwo se Nimuna nzamukubita. Kuki mutabatwaye mbere? Yego ra. Impamvu umusaza wanjye yari agihari. Ubu igihe amaze Igihe amaze agiye nibwo wibutse kuza Igihe gutwara yari amaze abana. agiye, nari nkishaka kumenya amakuru nanjye, ntabwo ari kuza ngo muvuge ngo ntware abana, amakuru Warakererewe. ntayamenye. Rero Rero warakererewe. Sawa Ubu rero. waje nabi. Ubwije Waje ukuri. mu bihe bibi. Nkubwije ukuri. Waje mu bihe Urabyumvise. bibi, waje mu bihe bibi, bikubwira. Ahubwo ikibazo ahantu kiri. Ahubwo uwo mwari muzi ubu noneho ngiye guhinduka, mubone kuko uko nahindutse. Sigo uzahinduka ariko utazira ku muryango. Ibyo muvuga ngo narahindutse, muribeshya. Ubu noneho nibwo ngiye kubahindukana. Hinduka nyine uri mukambona. ubumwe uhinduka Ngiye uko ushaka. ngiye Nushaka kubereka kugira mu noneho muhanda njye wa cyangwa mu nzira. nyawe. Sawa. Nkubona ku muryango ngo umva uretse. Sawa. Nkubona ku muryango ukubita, sinzigera nibuka kuri n'umugore wa musaza wanjye. Wararimbe. Nikubona iwanjye. Wararipusi. N'ubundi mba naguha urushyi. Ngaho Ndumva rume, naguha inki. kabi rume. He, ubu namutimbura. Hejuru y'agasuzuguro kose ngo umurushyi. Waramutwariye abana. Ngaho Ubu rume. namutimbura. Rume. N'umubyeyi. Ubu ni uruhinja. Ubu namuha Rumereze. iki? Oya, uyu Ha, ni umubyeyi reka. mugenzi wawe. Hey, ubu ndi kugura nshaka kumva na ubu ndumva naguterura. Ni ukuvuga gusa Ntabwo nyine. utankaranye. Ariko uramutero yakoze iki? Burasa ari kuvuga iki? Buriya afite ukuwe kuri numuma abana umaze iki se? Abana umaze iki? Igihe maze ni Witunze, ongera bivuge. Yihirinze. Witunze se, witunze, witungishije iki? None se Ugira akazi. ninde amwishyurira inzu? Agira akazi se kaye? Ninde uyishyura? Ni musaza wanjye yamuha. Aya makuwa kangahe? Yego, Zana message. Arayaguha. Zana Shani, message zerekana ko yanyohereje Shani, amafaranga amafaranga y'inzu. urayabona. Zazane nyine, yizane message. Nayo guhaha. Arakayahaha se, kaba yagiye kuyapfusha ubusa uko yishakiye. Ahubwo se yewe wagiye uguramo utuvutama. Babaroga nabi. Iyo wagiye uguramo utuvuta ukisiga, rebera we ubu yamaze iki? Ejo bundi muzumva ngo babohereje mu cyaro. Abana keretse napfuye, keretse nanjye nagiye mu cyaro cyangwa napfuye. Nkubwiye ko utazantungira abana. Iyo. Ntuzi ububabare bwabo naciye. Ubundi umuntu bamurerera yapfuye. Oya. Sinzi impamvu mushaka kumurerera. Hari umuntu upfa ahagaze rero, nibura ari ibintu utanazi. Hari umuntu upfa ahagaze, gupfa uhagaze urabizi? Eh, njye napfuye mpagaze. None se ushoboye iki? Ahubwo nimwe mwapfuye muhagaze. Ehe. Kuko nta bitekerezo bizima Ushoboye byuzuye iki? mufite. Urabwira umuntu w'umubyeyi w'abana babiri ngo yapfuye ahagaze? We. None se urabona ahari, urabona ahari? Cyakoze musaza wawe yagushyizemo ibintu. Nta bintu, Shani yaratubabaje mu muryango. Shani, muri famille duhora tubabaje, twaragukarabye. Ahubwo ndabona uwababyaye yaraherekeje abandi. Twaragukarabye, nta n'umuntu ukenera gutekerezaho. Ikintu yakoze ni iki muri famille kibi mu byo musaza wawe yakoze? Musaza wanjye yagiye yenda kuziyahura. Yamuciye inyuma, yashatse abandi. Nabyo byanashoboka, gusa hari umuntu ubizi. Urabizi, mwarabiganiriye muri mushiki we se? Ubundi hahukana abagore, umuntu w'umugabo kugira ngo asohoke mu rugo agende, urumva ikosa ry'umugore cyangwa umugabo afite ibyo Musaza wanjye yishinze. yabonye byari bimucanze, byari bimuyobeye, yabonye yari amaze kugira stress, ariko atari kugira ngo niyahure cyangwa nkore n'ikindi kibi cyangwa nkubite Shani yabamfunge, reka nigendere. Umusaza wanjye ariko ni umuntu w'umugabo, yatanze amahoro. Ariko se hari ikosa wumva Arigendera. musaza wawe yagira ra? Hmm? Hari ikosa musaza wawe yagira? Amaraso Nawe y'umuntu. yarigira. Impamvu naje nkabanza nkareba ni ukugira ngo ndebe impande zombi, ariko naza gushanga uyu nguyu atari shyashya. Niwe mubi. Niwe mubi cyane pe. Musaza Imana wawe ni ishimwe ubwo inyangamugayo. nyiyendutse vuba, ariko ndaje noneho nkwiyereke njye wa nyawe. Nta kibazo. Humura. Upfa kutazangarukira ku muryango we, Hazaza abandi mwaguha barenze iki? njye, ni Nta ngombwa se ngo kibazo. njye ngaruke? Bazazi, bazazi. Uzi Erega urikaraga gutyo ukagira ngo njyewe nta bavandimwe ngira. None se nababujije? Bazaze pe. Ubwo uzi aba bayobozi muri guhuruza ngo baze, ikintu cya Janti afite imyaka ingahe? 8. 8. Ku myaka 7 umwana aba azi ubwenge, aba yemerewe kuvuga uwo ashaka kubana nawe. Hanyuma se uyu ni se bari kubana nawe? Nta nubwo ari na se, nicyo kibazo. Ntabwo ari se, ise Ndi naza mu cyimbo cya bakaburana. se, ngewe muhagarariye Bizakunda. papa we Maritini, ubu ndamuhagarariye, twonse ibere rimwe we. Ni imyotso wiyotsa. Ubundi se Ehe. niwe ufite uburenganzira bwo kuza agatwara abana, umwe muri bo akabagumana, undi akajya ajya kubasura. Aho wapfa guhumiriza ukajya kubasura, gusa uramutwara abana, ise nawe ntahari, nawe ntabarera, ntanabareba, ntazi iyo baba, ntazi niba bariye cyangwa baburaye. Ese Aho atari mba mpari. ese cyane ntabana n'umugabo uyu mumama? Nakwibwira niwe wize. Gusa umugabo we yemera gute? N'umugabo nashaka wakanga abana na musaza wanjye, ko naga ni amaraso yanjye, ni nyirasenge. Nyirasenge w'umuntu aba akomeye, ni ikintu nawe uzi, wibitindaho rero. Ndetse rwose uri kukica. Si byose nyine. Rwasenge nyagosenge utaragize icyo akumara akaza aje kukwiba kubangatana. Ikintu gihari ni kimwe, tubwije ukuri, yego turakumvise, ariko Hari ikindi kintu ushaka kumva, Shani, ko ngiye? Kumvise. Hari ikindi kintu ushaka kumva? Ahubwo icyo nkubwiye ugendane mu bwonko no mu misokoro. Sinagusobanuriye? Nzakubona ku muryango wanjye, Shaniya, Shaniya we, inzira ijyayo ye, Mana we. Ikintu nkubwiye kikujya mu Inzira bwonko no imanuka mu ijya hariya misokoro. iwanjye. Ntugomba kunderera. Inzira imanuka hariya iwanjye. Ntiwamfashije igisi. Uyibagirwe. Ayewe. Kuko nimpakubona, Shani, Uzi ko imbwa usetsa. zizakurya. Ntabwo uzanderera wowe. Imbwa zizakurya. Sawa, tuzareba izo mbwa. Mwese yaradutumiye, yadutumiye, yadutumiye, cyakoze abagore baraje. Ariko buriya baramushutse, baramushutse. Mbega Marite yaragiye amwuzuzamo ibintu. Ko yamwujuje. Kumwuzuzamo ibintu bye ntacyo bintwaye, ahubwo baramushutse, ntabwo azi ibigiye kumubaho. Ntabwo nakicara ari kumwe n'abana banjye. Ibyo byo ntabwo rwose pe, n'icyo kiraka nakora Ariko se cyarureba. bibaho? Ngo se ngaramfasha, mfasha iki se? Ngo bafashwe na baramaze sava we se? None se warya ukabima? None se we si wose sinumvise ngo mukorana ibyo biyede? Wese Nawe ni ikiyede arakize akora, ni cyane ku ibiraka. buryo aba agiye kujya baraza muri beso. Uwo mugabo babana se uzemera kubana n'abana bangana gutyo? Ntabwo yantungira. Yabyihanganira igihe kingana iki? Ntabwo yantungira abana ngo bikunde, ntabwo byakunda pe. Pfa kuba nabimenya aho bari. Urumva ngiye kumwera mwereke ko umuhaye agahenge nk'icyumweru, ubundi mpite mpagurukana n'ikirego cyanjye, ariko icyumweru nta nubwo kigeramo. Ntabwo naryama mu nzu ngo nsinzire ntari kumwe n'umwana. Icyumweru ntabwo nakirindira. Icyo mwamupfana cyose, umwana we ndabishya inkonda, ntabwo umwana babana uriya mwana Yarasenge. mutoya Boshye wenda ari yabana se. gentille, ariko uko yabarera si kimwe n'uko wabarera. Maze na se niyo yabatwara, niyo yaba afite undi mugore, ntabwo yagira yanderera umwana, ntibibaho. N'uyu mugore afite agasuzuguro kateye ubwoba, gateye ishozi. Wagira ngo ni umukire, maze Imana ireba ibiguruka ikabica amababa. Wagira ngo ni umukire, wagira ngo yaragagaye, afite amafaranga, ntukabyara. Njyewe rwose ndumiwe. Cyakora gusa icyiza ni uko tumenya Kanikomereze ahantu mu ari. byanjye, uzumva nkubwira ko abana nababonye. Komeza wowe uhita ujya kubwira mudugudu, umubwire uti abana nababonye aho bari, nababonye. Nabonye kumenya N'aya iki. mawudi yaramutse ahakanye ko abafite, se twamufasha amajwi se? Noneho ubuyobozi bwo buze bwemeze koko nimba bakwiye Ngiye kukurera kugenda abana. banyandikira urupapuro ahubwo rukomeza hejuru. Bamutumiza cyangwa babanze bamutumize n'ibyangombwa ubone kujya gushaka. Umudugudu ho ntabwo bemerewe kumutumiza n'inzego zo hejuru, ni ukunyandikira karere se? nkazamuka. Ubanza ari ku murenge ahari. Ukabanza ukajya ku murenge. RIB izamutumaho ari RIB. Agasuzuguro. Se Marite we muracyavugana nyuma y'aho abana baburiye? Wapi. Ntabwo akuvugisha, nta n'icyo yakubajije. Yakubaza iki se kandi Kandi azi umva babiziranyeho. Nta kintu yakubaza kandi azi ibyo akora. Ariko ntacyo, ntacyo. Wowe dore ku mugoroba harageze, uhita turatambika nanjye manutse nce ku bayobozi, basobanure uko ikibazo kimeze, bakwandikire urupapuro, baba aribo bazamwihera convocation ajye kwitaba, hanyuma twumve ko azagutsinda bakemera kukureresha abana kandi uhari. Ntabwo yandera, ntabwo bya Ubusa- ari se wenda bishobora gukunda uriya mukuru akamusigarana, ariko Umwana ungana Ese. kuriya mutoya w'imyaka 2 itaragera, agasuzuguro, ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda pe. Ahubwo reka urahita ujyaho nonaha se? Yego, naryama se bibaho? Ubwo reka nkureke rero, tujye tumanukana uceyo ku muyobozi, basobanure, ubabwire ko nonaha tumaze guhura nawe n'amajwi tuyafite yemera ko abana bafite, ku buryo ushaka kuzajya yakazanabihakana akavuga ngo barabeshya, amajwi Tujye arahari. dukomeza ku Nute kagari. twamufasha amajwi yumvikana ko yemeye ko abana bafite. Wumve icyo bakwandikira urupapuro urukomezanye, ubundi tuzongera kumenya amakuru twamenye ibyo RIB yavuze n'ibyo bamutegetse. Ndumva nta bindi twarenzaho. Ikinaniye ubuyobozi urarekera twebwe, ntabwo ubwo gusubira kujya gutezaho urusaku bamugane, ntabwo ari byo. Muburana, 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 reka dukoreshe inzego zibishinzwe zikwihera abana bawe kandi utanavunitse, utagiye no kumwirukanka inyuma, hanyuma nabo bazajya kongera kurega bwa kabiri baregera abana. Hari ikindi wumva warenzaho? Sha, nta kindi, ahubwo tugende umuyobozi namubure. Sawa. Tanyereraho.